Tugushimire, tukwifuriza ibihe byiza. Ukomeze gukurikira Zashi meze fresh kabisa, uri umuntu w'ingenzi kuri twebwe. Ibi ni ibitaramo byitwa Iwacu Muzika Festival. Kanda subscribe, like and share, turebane hamwe ibyamamare bizitabira bino bitaramo uko bizazenguruka igihugu cyose cy'u Rwanda. Ejo, ku munsi w'ejo bundi, nibwo batangaje umuhanzi mukuru ugomba kujya urasoza bino bitaramo, ari we King James. Twari tumumenyereye muri Guma Guma, aho yatwaye Guma Guma ebyiri kabisa, akaba yanagarutse muri MTN Iwacu Muzika aho yabereye. N'ubwa mbere tubonye King James muri MTN Iwacu Muzika Festival. Bo uwa mbere harimo Juno Kizigenza, Ariel Wayz, Nel Ngabo, Fireman, Riderman. Abategura bino bitaramo bari bavuze ko hazagaragaramo izindi mpinduka nk'ibisanzwe, kubera yuko muri bino bitaramo hari abari barimo kabisa batagarutsemo, harimo nka Bruce Melody, Bwiza, Niyo Bosco. Abo bose ni abantu bari baritabiriye ibitaramo by'umwaka washize n'iyindi myaka yindi yarangiye, ariko ubu none hakaba hagarutse impinduka kabisa ugereranyije n'uko byari bihagaze. Uko bigaragara cyo, biragaragara yuko umuhanzi, ikiganiro twagiranye n'umuhanzi King James, yatubwiye yuko kugira ngo uburyo atitabiraga bino bitaramo, ikibazo ari we, ikibazo ntabwo ari abategura bino bitaramo. Ubwo birumvikana, icyo bapfaga ni umufungo, nawe urabyumva kabisa. Ni umufungo bapfaga, kuko ikiganiro twagiranye yavuze yuko uruhare runini rukuriwe kabisa. Bageragezaga kumuganira, akabona ntabwo bivamo, agahitamo kubyihorera kabisa. Kuri iyi nshuro noneho yaje, yakuyeho Bruce Melody, aba ari umwanya wa Bruce Melody, hinjiyemo King James. Mbona ibitaramo bizanyura mu mujyi wa Kigali, mu ntara nka Musanze, Muhanga, za Karongi, zizaca ku Kirehe. Ni ibitaramo MTN Wacu Muzika Festival kabisa, bigomba kuzenguruka igihugu cyose cy'u Rwanda. Mbona ibitaramo bije nyuma yaho umuhanzi bita, bamwita umuhanzi uri kwita, umwe mu bitabiriye bino bitaramo bamwita Nel Ngabo. Hari indirimbo, alubumu ya alubumu igizwe n'indirimbo cumi na zingahe kabisa agiye guta hanze. Ubwo Abanyarwanda muzitege nyine ahantu agiye kujya aranyura, birumvikana arajya bacangiramo kuri iyo alubumu, tangire muyinjoyinge mbere y'abandi kabisa. Ciao ciao kabisa, kanda like, subscribe, ciao ciao. Ni Zashi wanyu, Zashi meze fresh, njye nyirazo. YouTube channel ni Zashi, kanda subscribe, ufungure inzogera ko ntihakagire video n'imwe inyura kuri ino channel igucika. Turi kumwe.